Umushinga wa danger. Wunguka ariko. Wunguka wa danger. Uwuhe se man? Noneho ngiye, reka nze mbabwire, reka mbabwire. Turi mu kwezi kwa gatandatu. Ariko atari bya bindi byawe tu. Oya, ntabwo ari bya bindi byanjye. Ngiye mfite, ngiye gushaka 10,000 rero. 10 byose? Ngende hariya mu isoko, ngenzanemo inka z'inzungu eshanu zikamwa, ubundi tube tujye tunywa amata man buri gihe. Ariko ntiwaba umuye. Iki Niyo se? wasanze 10,000 bigura inka eshanu. Hari abakire bose man, iki se? Nawe mfite umushinga Kurenze. Uvuga, Kurenze. uvuga. Kurenze, kurenze. Uvuga. Njye guhitamo ko ucuruza boxer man, uri kuba gutungura. Rati no mujama arabeshya, no mujama yiye muri mundi se handi utabeshye. babakire bataheza. Iyi ngoma. Akayakuzana bya ibogusha byacitse umukubo, byararobotsemo indani. Nanjye narabizi, ariko man ndumva wampamagaye phone yanjye. Reka njye hano hirya nitabe man. Yego man. Ndaje musaye nyine dukore ka kantu. Ndaje, sawa sawa. None se man, kugiye kwita telefone ukaza kuya kwiruka, buriya ni ibiki? Oya man, ni gahunda zungura tuba turi gupanga. Sinababwiye imishinga se dufite? Ariko Ye, man sha, barimo baratubeshya man. Oya man, iriya mishinga yo irungura cyane bya danger. Barabeshya man. Mwese man, baturobesheho gatoya. Oya man, niyo imikino y'ibanga man. Ah sha, ntaribi man. Ntarebe tu, kanjye noneho nicomokere tu. Sa man. Tugiye. Za matériel ntazongere twongera Ndazifata man. Ntacyo, urazitwara sibyo? Ndazitwara. Ariko umva ukuntu cyakugenza. Eh. Narakubonye wa mugabo we ugirira, nshaka yuko ibintu byose byuriya mobile cyagiye tumusura so yayibonye. Cyo nabonye harimo televiziyo. Boro, ziriya boro zose Firigo wabonye byose ni ziriya intebe, boro zose ni dushaka ko intebe. tuzimaramo tukazijyana. Ntarebe. Noneho- Turazikora, umva, nta n'ikintu Tugiye kwa turamusigira. tuzigabane, ndi kumva. Tuzigabane. Tugiye Nta- kuzigabana sibyo? Tugeramo ugasanga uri kumbwira ngo byose ngo ni ibyanjye. Wapi, wapi, sibyo? eh. Ngewe hari ya biboro byo, ya biboro wa mu televiziyo warawubonye? Narawubonye. Warawubonye? Narawubonye wa. Umuhande ndawujyana, ndawujyana. Wapi man, ngenda ujyana. Ntacyo mwana, nkuhereze. Ntari- Kumva ya miboro nawe wabonye ya mitremusi ya misuperi. Nyine wowe Wayibonye urayibonye se, man? Ndajyana televiziyo n'intebe man. Man, nabyo bijyane. Oya, Man, ahubwo umve, kanubwire man. ndabwira, Kanubwire sibyo? ndabwira. Rwa rumashini nawe rubonye, rwa rumashini. Nararubonye man. Ruriya ruboro ngo ndarujyana rwo. Hari man, imana ndarujyana, rujyane kuko wamariye televiziyo. Nta kibazo. N'ibyo bisorori Nta kibazo. byose man. Noneho ahubwo ikindi, Eh. wa mufirigo se warawubonye? Firigo turawugabana man, Nuwanjye man. turawugabana, Ntacyo, man. reka nkuhereze man ngo Ntaribi, ujyane. ntaribi. Kumva. Eh. Ariko se Iki se? hari indi boro irenze se buriya mupira Harimo afite? intebe man z'amadiva za danger. Izo ni izanjye ariko sibyo? Hari imana, ariko ibitanda Ariko byo kanywere, ndabijyana na tudakererwa. Eh. Reka tugende tugereyo. Tugereyo, uriya mubire tumukorere umuti. Kandi nabonye isi nta n'uriyo man, sinzi ahantu yacomokeye mu kanya. Apfu, byapfa. Byabaye man, ahubwo Byabaye tugende. ahubwo. Tugereyo kugenda. nabi na Tugiye nabi kugenda. Man. Ase wamubonye ajyahe? Namubonye man, agiye, yari ari kumbwira nyine ngo sinzi umujama agiye gusura ufite ubukwe nyine, ngo bagiye gukora tu. Turamwiba, turamweza. Turamwiba n'ingufuri ahubwo turayijyana man. Hari umubire nzi w'umunyonzi w'inshuti yanjye. Awuhe se? Ndahita muhamagara man. Ntarebe Ndahita man, muhamagara aze arahita adutwaze aza wahaye. kudutwaza man. Ahubwo man, agapangu Aka gapangu man turagasota tu aka ngaka. Ahubwo kaze nkwereke. Banza wurire man. Urira tu ako se. Mva man. Iki se? Umva, urira man. Urira tu. Nateye imuhira nigira agasima, sigara ububobo nashatse ubuzima. Ikizinga kirira cyuzura isima, kubona ingangi nanyinya kwari uguharura inzira ku gasima, ku gasima, ku gasima, ku gasima. Ariko Ceceka man, ceceka, genda gahoro man, batadufata. Ako ntacyo, uriya muzima Ntabwo yadufata, ubukwe yabugiyemo man. Ntabwo rukaze se man? Ariko badufashe bari Run.